Blog Talk Radio. Thank you.
Huka ijwi ry'abanyarwanda ivugira Washington DC muri Amerika. Banyarwanda, banyarwanda kazi, turabaye ikaze mwe mwese, cyane cyane turasuza abari mu Rwanda, muri Afurika, mu bihugu bituranye n'u Rwanda, turasuza abari ku mugani buraya, cyane cyane i Bruxelles mu Bubiligi, i Paris mu Faransa, turasuza abari muri Australia, turasuza abari hano muri Amerika na Canada, turasuza umunyarwanda n'umunyarwanda kazi uduteza amatwi bitewe naho herereye. Ikaze kuri radio itahuka, iki ni kimwe mu biganiro mwifuje tukaba tugiye kukibagezaho uyu munsi, ariko mvuga nti cyane cyane urubyiruko nyarwanda ni mwe mbashaka kumutega amatwi, kuko hari abantu naganiraga ejo bakuza bavuga bati amateka Rwanda turayazi nta bindi bisobanuro twifuza. Naye ndabasubiza nti amateka iyo muyagoreka mutatubwiza ukuri muba mudushuka kandi mutuganisha mu nzira itari nyo. Nkaba mvuga nti rero urubyiruko nyarwanda aho ruherereye, yaba ari urwavutse mbere y'intambara, yaba ari urwavutse nyuma y'intambara, tugomba kumenya amateka nyayo, amateka ntacyo twongeyemo, ntacyo dukuyemo, kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'amahano cyangwa n'ibyago byagwiririye igihugu cy'u Rwanda. Mbere ko dutangira na kubaza ibibazo byinshi cyane, amateka y'u Rwanda n'ay'u Rwanda, nta kintu igihugu tuzayatwerera, nta wundi muntu tuzayagerekaho, yaba ari mabi, yaba ari meza, yakozwe n'abanyarwanda, akorerwa mu Rwanda, agomba kuvugwa uko ari, tukayemera uko ari, nubwo yaba ari igisebo kuri twebwe nk'abanyarwanda, ariko ni ibyacu, ntabwo twabyitirira abanyamahanga cyangwa tugire abandi tubigerekaho. Kuri uyu munsi rero nkaba mfite umushyitsi, Claire akaza kwifatanya natwe no kuri abyitahuka, akaba ari umuntu w'umutangabuhamya. Claire Mukabagema ni umuntu w'umutangabuhamya ku mateka y'u Rwanda, ntabwo yandika amateka cyangwa yica amateka, ahubwo ni umutangabuhamya ku mateka yo mu Rwanda, kuko amenshi yarayabonye, andi yarayabwiwe, andi yarayasomye, ku buryo nizera ko kuri uyu munsi muri kino kiganiro turi buganire adufashe kudusobanurira cyangwa kutubwira bimwe yiboneye mu maso n'amaso ye, cyangwa yumvise, cyangwa yaganiriye n'abakurambere. Claire Mukabagema, ikaze kuri radio itahuka. Urakoze cyane Serge. Ndakumva. Nanjye kandi ndagushuhuje, nshuhuje n'abari butwumve bose kuri uyu mugoroba. Urakoze cyane kungiye kubyimwe, ariko n'ibyishimo kuganira n'umuntu nkawe. Ndaza kuguha umwanya mu magambo make wavunaguye twibwira uri we, ariko navuga ko binshimishije kandi ngira ngo mbwire n'abateze amatwi atitahuka, yaba abadukurikiye ku mbuga za interinete cyangwa abari ku murongo wa telefone mbona babukereye, mwishyire mwizane, ufite ikibazo uko cyaba kimeze cyose akitubaze, niba dufite igisubizo turakimuha, kandi niba nta n'igisubizo dufite ntabwo turi butinye kumubwira ko tudafite igisubizo. None nko mu magambo avunaguye amateka y'u Rwanda, nkuko natanye mbivuga, igituma dutinya kuyavuga cyangwa tuyaca ku ruhande nuko arimo ibintu bibi byinshi abanyarwanda batinya kuvuga. Akenshi ugiye kuyakubwira ukumva arabogama ku ruhande rumwe na rumwe bitewe n'inyungu wenda za politike, cyangwa bitewe n'amarangamutima aganisha aho yifuza.
ku giti cyanjye nge birambabaza iyo umunyarwanda ajya hariya akigisha amateka urubyiruko atavuga ukuri kandi tuzi neza ko ibyo avuga usibye kumbe narabisomye cyangwa narabyumvise nkumva ko ababeshya nk'uyu mwanya mba nguhaye ni ukugira ngo ufashe abakiri bato kuko abakuru nk'uko nabivuze abenshi barangwa ataye amateka turayazi mbangira ngo dufashe abakiri bato gusobanukirwa bagasobanuza maze tukabaha uburenganzira bwo kuganira babaza ayo mateka. None Claire Mukabagema, nko mu magambo avunaguye uri muntu ki? Je nitwa Karara Mukamugema ntabwo ari Mukabagema. Mukamugema, yes. Ndi umukobwa wa Mbonyi Mutwa Dominico, navutse muri ya myaka y'amahindura, igihugu kigira amahindura menshi buri gihe. Je navutse rero mu gihe hari amahindura yatuganishije kuri demokarasi, atugeza ku itariki ya 28 Mutarama muri 1961, aho u Rwanda rwagenderaga rwari rwategekwaga n'ubwami, rwagiye muri Repubulika, rwabaye Repubulika uwo munsi. Noneho umubyeyi wanjye Dominico Mbonyi Mutwa agatorerwa kuba perezida wa Repubulika. Ibyo byose rero uwo munsi wa 1961 watangiriwe n'ibintu byinshi, kandi ibyo byose byangiragaho. Ubwo rero by'umwihariko igituma nahagurukiye kuba natanga ubuhamya mu mateka y'u Rwanda nuko ayo mateka yangiragaho. Ikindi nuko mbere y'uko data yitaba Imana yavuze ati, ambwira jyewe ati, twakoze revolisiyo iratungana ariko ntabwo twabonye umwanya wo kuyandika, none mwebwe muzandike kuko hari igihe bazababuza kubivuga, bakababuza kuvugisha ukuri, amateka akaba yahinduka. Niyo mpamvu rero yewe twisabiye ko muzandika amateka ya revolution yacu twakoze igatungana. Niyo mpamvu rero nanjye nayikurikiranye aho amaze kwitabira Imana, ngenda mbaza abantu benshi abakoranye nawe n'abandi bari bato kuri we ariko bamumenye, bagenda rero bambwira ubuhamya. Ni nayo mpamvu nari nitwaje umuntu wize iby'amateka, muramuvuga Munyarugerero François Xavier wari n'umwanditsi, kuko jyewe ntari mfite ubushobozi bwo kwandika ayo mateka. Umubyeyi wanjye yarambwiye ati, uzandike. Nta bushobozi nari mfite bwo kuyandika, kandi sinari buzana yasesengure kuko umuntu wese agira urwego arimo, agira urwego ahagazemo. Niyo mpamvu rero nitwaje uwo muhanga tukandika, tukajya aho Mbonyi Mutwa yabaye hose, tukanashaka n'abandi bantu bakoranye nawe bose tukabasaba ubuhamya. Muri ibyo byose rero icyanzanye aha n'icyo ndi buvuga aha ni icyerekeye Mbonyi Mutwa Dominico, kuko niwe wabinsabye. Ntabwo ndi umwanditsi w'amateka, nta n'ubwo ndi mushakashatsi w'amateka. Nanditse amateka ya data kuko yabinsabye, kandi nkabimwemerera, nkamujyana mu bitaro akagenda ntagarutse, ari rwo rugendo rwe rwa nyuma. Ubwo rero numva ari inshingano yanjye yo gukora icyo yari yambajije mbere y'uko mujyana mu bitaro. Nguko uko ndi hano. Ibyo biranashimishije cyane, kuko uravuga uti naragenze ndacukumbura ndabaza nganira n'inshuti ze zitubwira amwe mu mateka ye. Nk'uko tubizi umubyeyi wawe nyakwigendera Dominico Mbonyi Mutwa yatabarutse mu mwaka w'1986, ndumva yari yaravutse muri 21 niba ntibeshya, nibyo? Nibyo. Aza kuba icyo nakwita yabaye perezida wa mbere w'igihugu cy'u Rwanda, aricyo twakwita interim president mu Cyongereza, mu gihe kitarenze umwaka kuva ku itariki ya 28 z'ukwa mbere 1961 kugeza ku itariki ya 26 Oktobre 1961. Icyo gihe
akaba yarasimbuye umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa mu gihe ubwami bwacibwaga mu Rwanda, maze umunyakwigendera akaba n'umubyeyi wawe aba umukuru w'igihugu cya mbere cy'u Rwanda. Ibyo ni ibintu tugomba kugushimira kandi tukubwira tuti turakwishimiye kubana nawe. Mu bibazo byinshi nibaza cyane nagiye mpura nabyo, twakwibaza tuti ubundi u Rwanda mbere ya revolution ya 59, u Rwanda warwumviseho iki? Niki wumvise cyangwa uganira umubyeyi wawe, kuko nzi ko wavutse mbere y'iyo revolution, waba waramenye iki u Rwanda rwari ruteye rute, amateka y'u Rwanda wumvaga mbere ya 59 ni mateka ki? Amateka jyewe namenye umuntu aca akenge cyane cyane agiye mu ishuri, aho niho namenye amateka y'u Rwanda, abanyarwanda, ibice turimo by'abahutu n'abatutsi. Nabonaga n'abandi bantu bari mu Rwanda, mbese uko u Rwanda rwari rutuwe narabibonaga ku myaka 6. Ubwo kandi uko nagendaga nkura nibwo nasobanukirwaga uko u Rwanda rukorana n'amahanga, ariko buhoro ibindi nabibajije nyuma nza kumenya ko muri iyo myaka bashyiraga ku bwigenge. Mu gihe cyo gutegura Afurika yose ngo ku bwigenge, abazungu bakoranaga n'u Rwanda. Ibyo ni ibintu nasobanukiwe nyuma, ariko ngo batanze amabwiriza yo kuvuga bati abanyarwanda bose, ingeri zose z'abanyarwanda zigomba guhabwa ubwisanzure, ibyiza by'u Rwanda bikagera ku banyarwanda bose, amashuri akagera ku banyarwanda bose, ubutegetsi bugashyirwa mu maboko y'abanyarwanda bose. Ubwo rero imbere hategekaga igice cy'abatutsi, ariko muri iyo myaka ya 52, ubwo nari mfite imyaka 5, nibwo bavuze bati nimuhe aba n'abahutu ubutegetsi batwereke ko bazi gutegeka. Aho rero niho data yinjiye mu butegetsi yitwa igisonga cy'umwami, atanzwe n'abazungu. Babwira umwami bati mwajyaga muvuga ko abahutu badategeka, ariko twebwe dufite umuhutu tubona wabishobora kandi arabishaka arabyemeye. Mbonye umutwa Dominiko azajya gutegeka, azahabwe umusozi yerekane uko umuhutu ashobora gutegeka. Nawe kandi yarabishakaga, kuko yavugaga ati yewe numva nakorera igihugu cyanjye mu myanya yose nshoboye kandi bampaye. Sinzi rero niba gusobanuriye aho ngaho birumvikana, kugira ngo abazungu bavuge bati mbonye umutwa Dominiko ni umunyabwenge, arajijutse, yayobora, yategeka. Tunyururemo muri makeya nk'amashuri yaba yarize, ese mu mikurire ye, mu mashuri yize byaramworoheye, byaramugoye? Gerageza ukigire icyo tubwira aho ngaho. Mbonye umutwa Dominiko yavutse mu muryango navuga ko ukennye, ariko iyo umuntu ajya kuvuga ko umuryango ukennye ni uko aba wigereranya n'abakize. Ariko yavutse mu muryango usanzwe w'abanyarwanda. Icyakora cyo we yavutse mu gihe cy'ubuhake, se yari afite shebuja, yari yaramuhaye n'inka, yari yaragabanye inka, ariko agira ibyago. Ise yitaba Imana afite nk'imyaka 7-8, noneho biba ngombwa rero ko ajya gucungura ise ku gihe. Ageze rero ku gihe bamuha akazi ko kujya yita ku mwana wa shebuja, akamukorera imirimo yo mu rugo, akamuherekeza ku ishuri, gutyo mbese akamumenya, kuko ubwo yari mukuru kuri we, wenda undi yaratangiye ishuri. Ariko mbonye umutwa Dominiko ageze ku ishuri ry'uwo mwana, we yasigaraga inyuma y'ikigo, aza akabona noneho atangira kujya yumvira inyuma y'ishuri. Ibyo rero byabaye no ku bandi banyarwanda b'icyo gihe, ntabwo ari mbonye umutwa Dominiko byabayeho gusa,
akumva arakurikira ibyo bavuga akumva nawe arabikurikira noneho aratekereza ati yewe ati burya ntange biriya nabishobora ubwo rero nibwo yatangiraga umugambi wo kuvuga ati ubu buhake mbuvuyeho ngiye nange kujya ku ishuri mu byo bambwiye ko izo nabajije nyine mubona abajije nyuma y'urupfu rwa papa bambwiye ko yafashe umwana mubyara we wari muto kuri we yarushaga nk'umwaka umwe aramubwira ati nsigarira aha ndetse ajya kumwereka kwa shebuja ariko ba shebuja ntibamwemera bamwanze rero barabanyaga ariko mbonye umutwa agira amahirwe yo kuba yari afite icyo apfana n'umugabo witwaga Mbonankira Yohani Batista wigishaga kuri iryo shuri yagiye mbonye umutwa yagiye akagezaho igitekerezo cye cyo kuza ku ishuri undi akagishima akamushyigikira ndetse n'igihe yari afite ingorane zo kumvikana na mama we kuko mama we nyine yaramwirukanye amubwira ati niba wanze yuko ujya gucungura so bakaba batunyaza izi nka twari dufite ubaye igicibwa genda ubaye ikigoryi ubwo rero yagiye kujya yicumbikira kwa Mbonankira atangira no kwiga mu ishuri y'uwo mwarimu Mbonankira ndamuvuze izina kubera ko nabajije umukobwa wakambwira ati uzamuvuge rwose ntacyo bitwaye naho ubundi hari ubwo umuntu atinya kuvuga amazina y'abantu kubera ko bamwe baba badashaka kuvuga ku maradiyo kuko abantu babateye ubwoba ariko umukobwa we naramubajije mbese nihagira undi muntu uzambaza rwose nzamumubwire nti kuko nzi ko mu bantu batumye mbonye umutwa agira icyo ageraho ni Mbonankira Yohani Batista wemeye kumwinjiza muri iryo shuri rye wemeye kumucumbikira nyina yamwirukanye noneho rero mbonye umutwa ajya mu ishuri ribanza aho ngaho aza kwimurirwa izaza rero niho yakoreye segonderi mu bafurere mariste igihe rero kigeze cyo kwinjira mu bafurere mariste bamubwira ko kandi nawe asanga ko ubufurere butazamufasha gukorera abaturage nk'uko abishaka mbere akijya muri iryo shuri yabonaga ko wenda umufurere ashobora kuzamura abantu ariko agezemo uko agenda akura asanga ijambo ry'igifaransa limite kuri action sociale yashakaga gukora kuko yagira ngo uko yazamukaga yumvaga n'abandi iruhande rwe nabo bari baragize iryo pfunwe nabo bari barabujijwe kugira ku byo bashaka kandi babishoboye yumva yajyana nabo noneho asanga rero icyo gifurere kitazamufasha gukora inaction politique ubwo rero nibwo yafataga iyo diplome ye y'ubwarimu asohokamo ajya kuba umusivili nyine ajya mu buzima bwa gisivili ubwo rero yaragiye ajya kwigisha abana b'ababirigi bari bafite ababyeyi bakora muri somuki mbese abo bana bose yaba wari mu wa kane yaba uri mu wa gatatu niwe wabigishaga kugira ngo badasigara inyuma iyo sosiyete yasomukiro niyo yamugize umwarimu nyine wasomuki kuri abo bana b'ababiri nanone ariko abona ko gukora muri somuki gusa bitamuha nyine kugera ku baturage benshi nibwo yajyaga kuba umwarimu ku Kamonyi ubwo rero ahigisha imyaka ibiri nyuma yaho rero kuko umukecuru we mama w'umubyara yari ariho asaza asaba kwimurirwa imiyunzwe wabaho avuka akajya kwigishayo akegera n'umukecuru we kugira ngo abone uko amusazisha neza ngo rero yaragiye ntabwo yahinze igihe kirekire
kuko nabwo yasanze ubwarimu bufite nanone limite politiki. Ubwo rero nibwo yavugaga ati yewe ngiye gukorana n'abazungu bo kuri teritwari kugira ngo njye menya aho ibintu bituruka, uko decision ziza, mbese ngire menye neza uko ibihugu bitegekwa, uko igihugu gitegekwa, n'uko umuntu yabigira mu ruhare. Ubwo rero yaka kazi ko kuba umukarani kuri teritwari, aho kuri teritwari aho akazi yari afite kandi ko guhuza umukuru wa teritwari n'abasushefu bo muri Gitarama yose, muri teritwari ya Gitarama yose, mbese nka sekretari w'umuntu mbese uretse ko bamwitaga cleric icyo gihe. Ubwo rero niyo mpamvu uwo muzungu, abo bazungu bakoranye nawe kuri teritwari babashije kumenya uko akora, babasha no kuganira ku matwara ye. Ibyo mpamvu rero bamutanzeho ari umukandida mu Kinyarwanda, bamutanzeho umukandida nyine kugira ngo agabirwe umusozi yerekane ko abahutu nabo bashoboye gutegeka, kuko ntiyigeze anyura iruhande, ntiyigeze ashakisha ibyo kwihakana donc urugero rwe yari arimo. Rero icyo kirumvikana. Nge nkurikije amateka nasomye cyangwa ngenda ndeba, umubyeyi wawe yaba avuka muri 21 hari umwami witwa Yuhi wa gatanu Musinga, yabonye Mutara wa gatatu Rudahigwa abona Kigeli Ndahindurwa. Abo bami bari ku butegetsi bayobora Abanyarwanda, hari ubwo twumva bavuga bati abami ingoma ya cyami yayobowe neza Abanyarwanda, umwiryane wazanywe n'abazungu bashakaga ko abahutu bipakurura ubwo butegetsi bwa cyami. Mu magambo waganiriye nawe cyangwa wumvise abandi bavuga, kuko nawe wavutse niba nibuka neza uvuka Mutara wa gatatu Rudahigwa yari ariho, waba warumvise ubwami bwayoboraga bute? Ese bwari bubi butabereye Abanyarwanda? Ese Abanyarwanda bari babwishimiye? Gerageza ugere icyo umbwira ku cyerekeranye n'ubwami. Ndakubwira izabaye mu mateka, ariko mu Kinyarwanda cya kera ntabwo abakobwa bahamagarwaga ngo bajye kuvugana ibya politike cyangwa se narabibonaga. Urabibonaga umubyeyi wawe ahantu umenya aho agiye, iyo abantu baganiriye wenda wumva icyo baganiriye, ariko ntabwo nakubwira ngo nahamagarirwaga cyangwa najyaga ngo mbese nsobanure neza iby'ubwami. Ariko icyo nzi ni uko iki gihe bwo narigaga muri 54 ubuhake bwaciwe, bukaba bwaraciwe n'umwami Rudahigwa Mutara wa gatatu. Icyo ni icyo nzi, kiziho icyo nzi uko urumva ko nakubwiye ko twabyanga twabyemera cyangwa tutabyemera, uruhare rw'amahanga mu bihugu ibyo ari byo byose rubaho, na hano iyo ubirebye mu bigi uruhare rw'ayandi mahanga ruba rugaragara kandi buri gihe niko bakorana. Ubwo rero muri 54 umwami Rudahigwa rwose yasinye kuvanaho ubwami na ubuhake. We umwami wari ufite abahatse, wari ufite ariwe wari tegekaga igihugu, niwe wasiye kuvanaho ubuhake. Ahubwo ubwo njyewe uko nabibonye, ubuhutu n'ubututsi cyane cyane ubuhutu bwari buvuyeho icyo gihe. Utese bwari buvuyeho icyo gihe kubera iki? Kuko ubundi mu Kinyarwanda rwose tutabeshyanye, umuhutu bivuga umukozi w'ubuntu. Kuko n'umuzungu
muzungu mu kinyarwanda cyakera twebwe n'umuzungu ashobora kubwira undi muzungu ati nk'umuhutu hariya nkuri cyangwa umututsi akabwira umuhutu bakamwita umuhutu mu gihe akorera umuhutu ankorere iganira abahutu bankorere abantu bakorera ku buntu bari abahutu voilà ijambo umuhutu rwose byavugaga umuntu koruze ya Abrahamisi ni ukuvuga umuntu ukorera ubuntu umuntu wajya kukubaka inkike kwa shebuja wajyaga kuragira inka za shebuja noneho shebuja akazamurebera icyamuha natangiye nkubwira ko ntari umuhanga mu mategeko ariko niko byari bimeze ubuhutu ntabwo bwari ubwoko twebwe iyo twakuraga batubwira bati muri abagesera abandi bati muri abazigaba abandi bati muri abacyaba muvuka kwa kana kamwe wakomutana zagenze bityo nibyo twavukiraga noneho twese rero abatari bifite twahuriraga muri iki muri urwo ruhutu muri icyo gihutu n'umuzungu je n'umututsi je wese ari umuntu utifite wese yazaga muri abo bahutu icyakubikwemeza nuko nko mu muryango w'abantu washoboraga gusangamo abahutu n'abatutsi bikurikije uko bifite n'uko batifite ubwo rero nakubwiraga ko icyo gihe umwami Rudahigwa akuraho ubuhake urebye ubuhutu bwavuyeho noneho abantu batangira kureshya ndetse batangira no kugabana niba warahatswe n'umuntu ntabwo wari kugenderaho mwaragabanaga akaguha kunka akaguha igisambu turamo ubwo ndetse papa yari umutwa yari sushefu nyine yari umutware w'umusozi nibwo batangiye kuvuga bati abantu bose bahabwa indangamuntu ababaga mu bikari z'abandi bazemo bahabwa indangamuntu baba abaturage buzuki nyuma yaho rero zakomeje bityo ubwo buhake bamaze kubuca abantu batangiye kureshya abantu baragabanye amashuri ariko agenda kwira ku bantu bose biza kugera igihe haba inama ngira ngo uzabisoma mu bitabo abantu b'abahanga barabyanditse bajya ndetse kugira ngo bumvikane kugira ngo abo nk'abo niba mbonye utwaragabanye umusozi akaba yerekana ko ushoboye noneho bagabire n'abandi bahutu benshi babishoboye ndetse ibyo kuvuga ngo umuntu n'umuntu cyangwa n'umututsi bizeho abantu ndetse bikomeze bitere imbere izo bintu ubwo ubuhake bwari buvuyeho ariko abantu bamwe barabyanga uzinze ngizo uzabisoma mu bitabo muri 59 ubwo Rudahigwa yitabye Imana kuri 25 nibeshya ku itariki nibyo 25 z'ukwa karindwi agwa Bujumbura abantu barabimenya kuri 29 tubona umwami mushya Kigeli wa gatanu twitaga Vikazi icyo gihe twa mu magambo ahinnye bamwitaga Vikazi yari umwami mwiza noneho icyitiriro cye rero kitari izina rye ryose Vikazi donc vive Kigeli 5 Vikazi ubwo rero mu kwezi kwa munani Vikazi ya nako Kigeli wa gatanu yagiye gusura igihugu mbese ajya kwiyerekana mu gihugu cyose nyuma yaho rero twibira ahantu ndetse baravugaga bati yazajya kundi zazajya ahanaha nyuma yaho rero mu kwezi kwa cyenda babandi bindi byari byaratangiye bantu bavuga bati tugabane ubutegetsi duhabwe ubutegetsi dukurikije ubushobozi bwacu ndetse bigatura ya bya bindi Rudahigwa yari yakoze byo gukuraho ubuhake
noneho ahubwo batangira gukubita abantu batavugaga rumwe batashaka bavugaga ngo bashakaga umwana umuntu nimugoroba agakubitirwa mu nzira ataha bakamugira intere mu kwezi kwa cyenda birabaye mu kwa cumi birabaye ndetse mbonye ku itariki ya 30 z'ukwa cumi muri 59 mbonye umutwa ari igitarama yari yagiye gusura umwe muri abo bantu bagendaga bakubitwa ariko bari bazwiho uburwanashyaka bari bazwiho ko bagotse bashaka ko ibintu bihinduka abantu bakajya ba bareba ubushobozi bwa buri wese epa amavuko y'umuntu ubwo rero kuri ni naho banamubwiriye ati uracyagenda wowe ntabwo baragukosora ubwo rero kuri tariki ya mbere z'ukwa 11 nibwo mbonye umutwa nawe byamugezeho arakubitwa akubitirwa Muzimana mu hagati ya Bukomero n'ikibuga cy'umupira zo Muzimana iyo mpamvu rero nk'ubwo nkange nabimenye kuko igihe yari avuye gusura mu ishuri aho nigaga muri Notre Dame de Lourdes ngubwo rero akubitwa icyo gihe urumva hari ibyo bibazo nyine by'abantu bashaka gusaranganya imitungo yakubiswe kuhera umusushefu cyangwa nawe yari ahatse afite abantu ahatse gerageza umwire yaba yarakubitwa iki akubitwa icyo gihe ngo bamukubitaga bamubwira ko yagomeye umwami niko babakubitaga bavuga yari umusushefu imahembe rero ni iriya za Nyabikenke akubitwa rero yakubitwa aho ngaho hafi y'ishuri nigagamo nyine kuko yari avuye kunsura niba ushaka kumenya inkuru yose uko iteye kuko rimwe na rimwe bifasha kubyumva sushefu Gashagaza wari warasimbuye shefu Gashagaza Tanazi wari warasimbuye shefu Alexandre Kayumba ategeka Mbonye Gashagaza nyine ari shefu wa Mbonye Mutwa yaramubwiye ati ubu ngubu turashaka gutanga amashimo ku basushefu niyo mpamvu tubasaba kujya kwifotoza kugira ngo tuzabone bazazane ayo mafoto nyine tubone uko tubaha amashimo gufotora rero bafotoraga igitarama gusa twe twari dutuye i Mahembe ariko abafotora umufotozi yabaga igitarama gusa byabaye ngombwa rero ko Mbonye Mutwa Dominiko ava muri sushefori ye ya Mahembe akagenda urwo rugendo rwose akanyura muri sushefori z'abandi ba z'ibindi bisonga nkawe akajya rero igitarama kuko yagombaga kwifotoza ariko kubera ko bari babimubwiye bigahura n'umunsi wa itariki ya mbere z'ukwa 11 bigahura n'icyumweru bikaba ari amakonje nk'abiri yaravuze ati noneho nzagenda nge tujye no gusura umwana wacu wiga mu by'Imana kuko n'ubundi iyo babonaga umwanya bazaga kusura ku cyumweru cya mbere cy'ukwezi nibwo basuraga abantu noneho ubwo rero tuzifotoze noneho duhindukire rero dutanga ayo mafoto baduha amashimwe cyamutangaje rero nuko anyuze kwa mu bwatsi bwa ni umugabo yasanze ni umugabo yibereye mu kazi n'undi wamukurikiraga abo bose yagendaga basuhuza kuko niko byagendaga iyo wanyuraga mu bwatsi bw'umuntu wagombaga gukora uko ushoboye kose kwimenyekesha cyane cyane niba wari umutware w'ahandi wagombaga kwimenyekesha kugira ngo use n'uwirindisha mbese muri ubwo bwatsi bwa kanaka wundi ubwo rero yagiye asanga abo bose bibereye mu mirimo yabo isanzwe bo batagiye ku buryo ndetse hari n'uwamubwiye ati mbe Mbonye Mutwa kunteye ubwoba
iyo mission ko twitwebwe tutayizi ariko yabaye ngombwa kwakomeza nguko rero uko yageze n'Imana nuko nyine bari bamuhaye iyo mission akayifatanya no kuza kusura ku ishuri ku munsi wo gusura wari uteganyijwe icyumweru cya mbere cy'ukwezi. Ibyo rwose ndumva bisobanutse, nta nubwo ari n'ikibazo gikomeye cyane, ahubwo icyo nagira ngo ngarukeho mu byo watubwiye. Wavuze utubundi amoko, iyo bagura umuhutu nuvuga ko wagombaga kuba ukorera umuntu byari ndumva n'igisebo, ari nayo mpamvu cyane Abanyarwanda usanga benshi bavuga bati baturukaga muri za ekara, wenda nk'uko wavuze uti harabitwaga, hari nk'abo bavuga ngo abacyaba, ariko ndabikora mu gitabo cya Alex Kagame aho twasomaga ati hari abacyaba, hari ababanda, hari abasigaba, hari abagesera. Icyo nakwita ayo Michael niyo bantu bibonagamo nk'amoko kuruta kwibonamo nk'abatutsi n'abahutu. Yewe tukiri abana twazibonagamo cyane, kuko nk'izo clan zabaga zifite amatotemu, umwe akaba ari inyamanza, undi akaba ari ingwe, undi akaba ari ikiniki. Tukigishwa kubaha izo totemu zacu, bakatubwira uko tugomba kwifata kubera ko uri umucyabakazi, kubera ko uri umugeserakazi, ndetse hakabaho n'abavuga bati mu gihe cyo gushaka nta ntuzajye muri buriya bwoko, niba ari ukubera inzangano bari baragiranye simbizi. Mbese abantu babagaho rwose bakurikije clan zabo. None izo clan wazisangaga ari iz'abantu bamwe gusa cyangwa amoko yashobora kwivangitira? Igituma mvuga aho ngaho ndagira ngo hasobanuke cyane, ko hari igihe tushobora kuvuga tuti Abagesera ni abo mu bwoko bw'Abatutsi. Abagesera bashobora kuba n'Abahutu? Twari Abahutu. Abagesera ni Abahutu. Reka nkubwire, nigaga mu Byimana. Abagesera b'Imwendo aho twavukaga bari Abahutu, ariko Abagesera b'Ikirengeri n'ab'Impanda bazaga kunsura bambwira bati uri umwana wacu, barimo badenderi. Dendeli yari umuntu wategekaga itorero kwa Kankazi, yazaga kunsura ambwira ati uri umwana wacu. Donc bari babiziranyeho, ariko kakano nakubwiye kuko uwabaga atishoboye, uwabaga ari umukene, yabaga umuhutu kakazamo. Bamwe bakaba baba Abahutu, abandi bakaba baba Abatutsi, cyane cyane ko nko mu Bagesera byo nzi zatewe ko uwababyaraga yari umuntu umwe witwaga Maniori. Ariko noneho abikurikije imiryango yari yaragiye abyaramo, bamwe bagasigara ari Abahutu, abandi bagasigara ari Abatutsi. Ni ibintu birebire hari kuri radio sinzi. Birumvikana, ariko ibi birakenewe kugira ngo tubishyire mu mateka, tubyumve, tubitege amatwi uko byari bimeze. Ndagerageza ndihute kuko nk'uko bivuga ni birebire, bifata igihe kirekire. Ndagushimiye cyane kuri ibyo bisobanuro, ndakeka ko hagize ufite igitekerezo cy'ifuzo mu bindi yarumvise, yaduhamagara kuri 347-9-6-4-9 cyangwa akatwandikira kuri radio@gmail.com maze ubwo butumwa cyangwa iki kibazo tukacyungurana n'umutumire wacu uyu munsi. Akandi kibazo k'amatsiko Abanyarwanda bakunda kubaza, baravuga bati nubwo ubuhake bwaciwe mu 1954 hari amashyirahamwe y'Abahutu bari barize ndetse n'Abatutsi bari barize, ariko batibonaga mu bwo buhake yatangiye mbere. Amashyirahamwe yaje guhinduka amashyaka ya politike cyane cyane 59. Ayo mashyirahamwe avuka muri za 54-55 akaba ariyo wenda yatumye n'umwami aca ubuhake. Hari icyo waba ubiziho? Ntacyo mbiziho, kuko nk'ubu uravutse ngo amashyirahamwe avuka muri 55, muri 56, ariko ubuhake bwaciwe muri 54 nk'uko bwaciwe mbere yayo. Yewe ahubwo nkeka ko guca ubuhake zabaye imbarutso yo kubasha gutera imbere mu gushaka kw'abantu bose basaranganye nyine iby'u Rwanda.
birumvikana kuko impamvu na maze icyo kibazo hari abanyandiki bavuga bati ubundi buri ya revolution ya 1959 ntabwo yashibutse kuri ngo ive muri 1959 ari uko wenda umwami atanze cyangwa undi bamumenesheje n'ibintu bari barize bagapanga icyo twita revolution noneho ya rubanda yaba yaravutse ite niba abantu batarishyize hamwe ngo bitekerezeho cyane cyane ndavuga nka papa wawe wari warize wabaye umusushefu hari bagiye gore kayibanda bari abanyabwenge hari bagitera iyo tubona ukuntu babashije gukora revolution 1959 bari bafite n'uburyo bahura bakaganira bari muri za association wenda waba warumvise cyangwa bakubwiye ariko izi ngibyo biranditswe za manifeste z'abahutu ziranditswe ibisubizo abatutsi babasubije biranditswe njyewe ntabwo nabitindaho kuko ntabwo narusha ubuhanga abahanga babyanditse ariko kandi nuko rimwe na rimwe abanyarwanda tukunda kwihererana ibibazo byacu ari na gahari bituma bizajya bitugora izo iriya revolution yabaye ku isi hose n'ahandi hose haba abantu bahora biyingura bahora bavuga bati donc ziriya revolution zirebye no mu bindi bihugu ugakurikira ibihugu uko byagiye bijya mbere ni nako yabaye gusa yacu niyo tureba tukiyibagiza ko nawe serivisi ubu ngubu urani materi ariko mu minsi itaha uzategereza gushinga radio yawe sinzi niba ari abantu baguhaye akazi aho ngaho ariko numara kumenya uko bikora ugahugukirwa uzifuza nawe gushinga radio yawe iteka ryose umuntu ufite ubwonko bukora ahora yifuza kujya mbere umubuza iyo hari umuntu rero ukuri hejuru akubuza kujya mbere akubwira ati serije urani materi serije ntushobora gushinga radio urani materi ntushinge radio aho ngaho niho uzashaka abandi bani materi bose bashaka gushinga amaradiyo noneho mukishyira hamwe mukavugira hamwe niko byagenze mu Rwanda rero abantu bose bumvaga bajya mu butegetsi bumvaga babushoboye bumvaga bajya mu mashuri batagombye kureba aho baturuka nibo ba bishyize hamwe cyangwa se abatutsi bumvaga batazagera bumvaga batari mu bwoko bw'ubwami bw'abami ni nabo bavuze bati kuva ubu ibintu nibihinduke icyo gihe Dayeli babanje gushaka gukora ubwami bugendera ku mategeko atari ukuvuga ngo umwami atugenere ariko umwami yumve rubanda arebe rubanda icyo ashaka ahubwo wenda rubanda aba ari igena iby'umwami agomba gukora rero niho bisa naho ari byo byananiranye ariko rero kandi niyo ukurikiye mu mategeko nakuciye mu ijambo Claire ariko umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa ni umwami w'itegeko nshinga ni ukuvuga iki yabaye umwami ni nayo umwami wa nyuma ariko iyo dusoma ibitabo bavuga ko ari umwami wayoboye ubuyobozi bugendera ku itegeko nshinga birashoboka ariko nk'uko nabigutekerereje ntabwo byatinze habayeho gukubita abo bantu wenda iyo batatangira gukubita abo bantu bagakomeza bakajya mu mishyikirano y'amagambo ibyo sinamenye uko byari kugenda ariko nuko habayeho nyine gukubita abantu la violence donc gushaka kubuza umuntu kuvuga cyangwa gukora ugashaka kumubuza kumukubita gusa niho byaturutse nta kindi ubwo rero nyuma yaho nuko ntabikubwiye nyuma y'iyo tariki ya mbere ya 1959 nibwo n'ibitero byavaga ibwami zagiye biterwa mu gihugu cyose noneho bigenda byica abantu kugira ngo amazina y'abasekigugu y'abampangare urayazi n'abandi benshi ibyo byose byabaye muri uku kwezi kwa cumi na kumwe kwa 1959 ubwo rero nibwo nyine kandi baravugaga ngo ibyo bitero ibyo narabyiboneye ntabwo ari byo mbwirwa kuko byanyuraga iruhande rw'ishuri ryacu bigamije kujya gushaka abantu babatumye niho rero ubwo byitwa ko umwami yagabye ibitero
kuri rubanda bisobanukirwe Felix umwami wategekaga abantu wagombaga kubakiza yagabye ibitero kuri rubanda abandi bafungirwa bakajya kubafata bakabafungira mu nzu y'umwami donc usanga ko noneho niho jewe mbona ko uvuze ngo kigeni ndahindurwa yagenderaga kuri constitution ariko nta constitution ubwira umuntu ibwira umutegetsi w'abantu ngo genda ubateraho bari ubica ntabwo bibaho bagira mu mategeko zero ntabwo byari binyuze mu mategeko birumvikana ni nayo mpamvu nyine nkawe wari uriho icyo gihe biba nk'ibyo bitero nta nubwo nari mbizi ahubwo n'ubwa mbere mbyumvise ntabwo nari nzi ko hari ibitero byagagwa n'umwami mu baturage byari bihatarahabaye rwose ibitero ahubwo njya nibaza ko koko rimwe na rimwe yewe ntabwo ntunga agatoki abantu ariko amateka yabaye uko yabaye amateka abana twiganaga nk'umwana wa Sindibona umwana w'umukobwa wa Sindibona wari mu mwaka muri CGM n'igihe yari muri CTM umwana w'umukobwa yararize hafi gupfa urumva zero ntabwo wabiyoberwa ibitero byadusangaga ku ruzitiro bakenda natwe kwatwicira igihe igihe batubwira bati ntimuzongere kujya mugaruka gukina batubuza no gukina gukina tukava mu mashuri tujya muri dortoir twihuta kuko bavugaga ko ari abatwa bazaga niko babivugaga ko ari abatwa bari bafite amacumu kandi twarabarebaga yego kuvuga ngo nakubwira ngo umutwa kanaka ntabwo nakubwira izina rye ariko bari bafite amacumu baratumenesaga natwe ku ishuri ryacu bigera igihe noneho rwose batubwira bati sini gukina muzajya muva mu ishuri munyororoka mugenda mujya kuryama ibyo bitero bavugaga ko byavaga ibwana ibyo bitero nguciye mu ijambo gato kugira ngo ibyo bitero ugereranyije byibasiraga abantu bose cyangwa byibasiraga bamwe bashakaga yampinduka kuko hano tugana muri ni muri 59 niho tugana kuri revolution yakozwe muri 59 uyu mwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa nibyo bitero byaturukaga ibwami byibasiraga abo bantu muri make bashaga impinduka ya politiki rwose ntabwo uko nabyumvise sinigeze numva ko bajya ngo bica abana n'umugore w'umuntu bicaga uwo muntu bakajya kwica uwundi uwo babatumye icyo nicyo rwose baragiye bica impangare baragiye bica Sindibona bagiye bica Sekegu n'abandi abo nabo nari nzi urumva ko ibyo bitero ntabikurikiye hose ariko cyane cyane nk'abana twiganaga iyo umwana yagiraga icyo kintu yaba niyo baba bari abatutsi nabo babaga bagiriwe nabi kuko icyo gihe u Rwanda uwo mwami yateraga ibyo bitero ariko na rubanda rwaratangiye narwo gukora navuga ngo iki narwo rwaririndaga rubanda narwo bagahangana hari intambara ya guerre civile bite ntabwo nari hanze nakubwiye ko jyewe nari mu ishuri ariko iyo nkurikije ibyo nabonye ibyo numvise ibitero bye narabyiboneye ibitero rwose batwa bavuza induru bahurura bajya kwa kanaka bakajya kumutsinda iwe ariko abaturage ubwo nyine mu izina rusange babitaga abahutu bo ngo bajyaga mu ngo z'abantu nabo bakajya kureba nyir'urugo bakamubwira bati ntuguma hano bamwe bakabaherekeza harimo n'abapfiriyemo icyo gihe watangira wagerageza kwirwanaho nawe ubwo yaguyemo kuko kamemo muri Semaninovu abantu barapfuye ntawabihakana n'abo bana twiganaga hariho bapfushije ababyeyi babo ntabwo ntabwo nabyirengagiza ariko icyo niboneye n'amaso yanjye ni ibyo bitero kuko nizo byazaga nyine ari igihiriri bashoriwe n'abantu bafite amacumu bakajya gutera hanyuma rero ikindi cyaho ngaho muri 59 ni uko yabaye commune guerre civile noneho haza kuzamo nyine na intervention y'abazungu ndetse bazana namo
n'abakongomani abasirikari b'abakongomani ndetse byandi nakubwiye ko nta gihugu kicara cyonyine ngo kivuge ngo kizakora amategeko yacu gikora icyo gishaka ubwo baje guhosha iyo guerre civile cyo nibuka mu nibyo koko iyo ntambara ngo barayihoshe kuko mu gitabo cya Kagame Rex nabisomagamo. Hanyuma rero ubwo umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yavuye ku butegetsi cyangwa gutwara u Rwanda ku itariki ya 28 z'ukwa mbere 1961, icyo gihe nubwo papa wawe Mbonyumutwa yahise ayobora cyangwa abazungu nibo babaye bayobora u Rwanda, byagenze bite umwami akimara kuva ku buyobozi? Icya mbere cyo babanje nyine hamaze kuba iyo ntambara iyo guerre civile bakayihosha, bashyizeho noneho guverinoma, babanje bashyiraho inama ihuriweho n'amashyaka yose yagombaga kuyobora igihugu. Bigeze aho iyo nama yaje kuvamo guverinoma ihuriweho n'abazungu n'abanyarwanda, ariko ibyo bintu ntabwo ari ibintu byabaye igihe kirekire, ni ibintu byashoboraga no kuba amezi bikaba birarangiye. Noneho iyo guverinoma rero ihuriweho n'abazungu n'abanyarwanda niyo yaje kugera kuri 28 z'ukwa mbere, ariko ubwo hari n'ibintu by'amatora byari byaratangiye bashaka processus democratique, ariko bihagarikwa n'uko nyine aho kugira ngo bemere ibiva mu matora, ahubwo nyine umwami yatangiye guteza ibitero ajya ku gushaka ba bandi bagiye batorwa bari bahagarariye abaturage. Ubwo rero nyuma yaho mu kwezi kwa gatandatu kwa 60 niba ntibeshya, le 30 juin nibwo Congo yabonye independence. Umwami Kigeli wacu rero yagiyeyo agiye mu minsi mikuru ya independence nyine bamutumiye. Ubwo rero urumva hagati ya 59 novembre 59 na juin 60 ntabwo ari igihe kirekire, ariko hari habaye ibintu byinshi byagize nyine nakubwiye kandi ushobora no gusoma. Ubwo rero nyuma yaho amaze kugenda nibwo nyine igihugu cyaguye mu kangaratete, nibyo niyo terime yakoreshwaga iki gihe ngo igihugu cyaguye mu kangaratete, ni ukuvuga kitagira ugitegeka. Ubwo rero nibwo ayo mashyaka yari yaratsinze mu matora y'abajyanama bo kuture bo mu mirenge biyemeje gusaba rezida kubera ko fotere ya liste. Yewe ibyo guhora tuvuga ngo abazungu baje kutugira gutya na gutya ni byiza, ariko reka tuzikubita agashyi noneho bajye basanga turi organize, ahubwo tuze kubigisha uko tugomba kubaho. Ariko nta muntu uzavuga ngo azica kize ngo mu gihugu cye ngo abandi bamurebere ntibishoboka. Ubwo rero nibwo bagiye kuvuga bati twatangiye amatora yarangiye, none reka tuzaze dusunge kure ya matora yacu twitorere n'uduntu uhagarariye igihugu nyine, kuko igihugu cyaguye mu kangaratete, kuko umwami yari yaragiye aratinda agumayo, mbese ntabwo urumva kugeza mu kwezi kwa mbere ataragaruka. Icyo rero icyo bavuze bati reka noneho ibyo kugendera kuri ntuza constitutionnel bwami constitutionnel, kandi umwami ntawe uhari, kandi seriza akandi kantu jyewe nubwo nari na analyst ariko ndabibona narabibonye. Kigeli ntabwo ari umwana w'umwami wateguwe kuzaba umwami, n'ubu naho je ndireba ukabishyira muri context urumva. Kigeli yari umukozi wa prefecture nk'abandi bose, hari umusore mwiza ugendera ku igare akajya ku kazi ke asanzwe. Kubera ko Rudahigwa yarapfuye nta mwana afite,
kandi ari umwana wa se wa Rudahigwa wenda wanyibukizina bamufataho bamugira umwami w'u Rwanda. Urumva rero ko abantu bamubonaga umwana wa se wa Rudahigwa cyangwa wa Rudahigwa Rudahigwa kwasi yeah ariko si umwana wa Rudahigwa ndo nigeze atozwa urabona ko se wa Rudahigwa bari baramuciriye muri Zaire we rero yabaga mu Rwanda ntiyigeze atozwa kuba umwami bamufatiyeho kubera ayo masano bamugira wa musore wakoraga kuri prefecture atari wiyitegeka wa musore yaje ari nka rubanda urumva ntabwo yagize yabonye kandi nawe ntiyari yaratojwe kuzategeka igihugu burya kuko aba bantu nubwo bagendera ku maraso akaba ari mwene Kanaka ariko barabigisha cyane barabigisha kuzategeka bakabibategurira we rero ntiyari yarateguwe n'abaturage bari bamwiteguye ku buryo rero n'abantu bamurushaga bamutegekaga bari bafite imirimo ikomeye kumurusha kamenye kereka pari bumvise ko babeshywe kujya gufata umuntu gusa ngo nuko Rwabugiri yasize amuzaye ndetse hari yaje nyuma kuko imyaka yari afite 24 niba nibeshya ntabwo ingana n'iyo Rwabugiri yari amaze hanze niba ntibeshye ubwo rero urumva ko niba yarakuriye Butare agakurira mu bandi bana ako kanya bakaba bamugize umwami urumva ko hari habuze Laura icyo bita Laura y'ubwami ntayo yari afite ubwo rero ukurikije aho abantu bari bageze zari ibintu se dolarnat si je peux dire kuvuga ngo noneho ngo muriho murarwanya muriho murishakamo ababishoboye muriho murishakamo iki no kubari barya baraderi rero nabo babatutsi ba nabo bashakaga ko ibintu bihinduka nabo kereke pari gutegekwa na Ndahindurwa ntabwo byari bijyanye n'amatwara bagaragazaga hanze kuko nabo baravugaga bati dukurikize kivuye mu gushaka ko abaturage warushije abandi abari itegeka abandi urako akantu nashakaga aho ya nibyo urakoze cyane kubera kuko nabisomaga hano mu kanya hari aho bavuga ngo intambara y'amoko mu Rwanda cyane cyane nk'uko rumaze kumbwira uti uko umubyeyi wawe yakubiswe uko abitwa ba se icyugu biciwe i Nyanza nari ndimo kugenda mbisoma nyuzamo amaso ariko ugereranyije abanyarwanda muri kamere zacu ngo navuze nti tugomba kuvuga uko ibintu biri dukunda kwibanda kuri 59 na 60 kuruta n'ibyabanjirije u Rwanda rwa mbere yaho iyo bavuga bati imvururu za 59 abatutsi baratwikiwe barameneshwa barahunga bati byabo ariko nanone nareba ngasanga nanone hano mu mashyaka politike hari parime hutu nko muri ayo matora twavugaga yatsindiye 70% aprosoma itsindira 74% raderi itsindira 6% inari itsindira 1.7% ugasanga amashyaka yarimo abantu basobanutse bashaka abantu nyarwanda babana avanzemo amoko ariko natwe twareba hejuru gato cyane 59 inkubiri ya demokarasi iraje abatutsi barameneshejwe baratwikiwe bari ibyabo bibaza ni ya atmosphere yo 59 na 60 nubwo ya mashyaka ya politiki yaragiyeho ashaka gukorana kugira ngo bake independence bake ku Rwanda rwigenga kuko muri 1931 turabigeraho mu kanya biragaragara ku itariki ya mbere ku itariki ya 28 mutarama 1931 ishingwa rya Repubulika gerageza umenye atmosphere none kuba izo mvururu zarabaye ari nazo twibandaho cyane tuti revolution ya 59 niho amakimbirane yatangiye mu Banyarwanda abatutsi nibo batangiye gutsembwa nibo bameneshejwe iyo 59 kuko ari ikomeye cyane kuruta kwirengagiza icyo nakwita reality iri mu gihugu kuko arimo kuminsi abantu bavuga kireka ntitukace ku ruhande tuvugisha ukuri aho rero niho jyewe ndi buhagarare nyine kuko nakubwiye ko jyewe ndi témoin de fait d'histoire wewe naho l'analyse n'abandi bazabikora ibyo byabaye nabikubwiye byarabaye
zuba nasobanuye uko nabwiwe imbarutso ya revolution gutwikira abatutsi uko byagenze bigeze kubisobanura uko nabibwiwe ariko 59 ari abo bahutu bapfuye ari abo batutsi bapfuye ntibagomba gupfa urumva nicyo mbona jyewe nicyo mpora mvuga nicyo mbwira n'abanyama n'abantu bariho bashinga amashyaka kuri ubu nibakora uko bishoboka umunyarwanda ajye yitsira urw'ikirago urumva yes cyangwa ye kwicwa n'ubutegetsi ariko niba umwami agabye ibitero ku bahutu ni ngombwa ngo niba abahutu bafite akabaraga nabo bitabare kandi barenze rega yibaga abantu bitabara gahari bagakingi imiryango yabo ariko nuko la natire men umuntu buri gihe ahora avuga ati reka ndenzeho nange mwereke ko ndi umugabo sibyo bitabare noneho niyitabara nabo bitabare ubwo rero urumva ko nta gihe nyine ibintu bitazaba impfu n'intambara hagati y'abahanganye hari akantu kandogoye gato umbabarire wowe nta kibazo none muri aya mashyaka ya politiki umubyeyi wawe muri iyi shyaka umubyeyi wanjye yagiye muri MDR birangiye 59 irangiye kuko ubundi mbere nari nasobanukiwe ko atashoboraga kujya mu ishyaka kandi ari igisonga cy'umwami ndareba ngasanga noneho ishingwa rya repubulika ku itariki ya 28 Mutarama muri 61 iremerwa turagenda tujya ku itariki ya 25 Nzeri muri 31 haba icyo bita kamarampaka iremezwa mu gihugu cy'u Rwanda abanyarwanda barigenga noneho u Rwanda rubabura repubulika icyo gihe idarapo rirazamurwa aho si wonaho bashyizeho n'indirimbo baze igihugu cyangwa yashyizweho nyuma indirimbo y'igihugu yashyizweho bayikoreye amarushanwa ijyaho nyine ku gihe cy'ubwigenge bayiririmba ku itariki ya mbere Nyakanga 62 62 none bwana Claire na Mubabare nako Claire ubuyobozi Mubabare gato ubuyobozi bwa MDR Parmehutu uburyo yayoboye abanyarwanda birumvikana ubwami bwari buciwe ubuhake ntabwo ari buciriho none ubwo turavuga turi muri repubulika MDR Parmehutu irayoboye u Rwanda maze ishyiraho umurongo wa politiki abanyarwanda amoko yose abahutu abatwa abatutsi nkuko tubyita usibye ko mbere twavugaga tuti bibonaga muri za ekra bibonye muri ubwo butegetsi aho naho niho mubwira nti kuko jyewe imyaka nari mfite naho narindi ntabwo najya kuvuga ngo ngiye kubigusobanurira icyo gihe ariko ibyo nabonaga iruhande rwanjye nka wenda nko mu mashuri nk'umuntu wari ufite ababyeyi be hanze urumva ntabwo yigeze yibona muri ubwo butegetsi kuko ntabwo waba utazi iwanyu wari ntabwo waba utazi aho uzaruhukira ntiwaba wenda waranapfushije ngo hanyuma wibone mu butegetsi buriho kandi ku bwawe uvuga ko aribwo bwabikoze ibyo ariko ubundi bagerageje uko bashoboye kose kugira ngo mu myanya bashyiremo abantu bashaka gukorana n'ubutegetsi abari barasigaye mu gihugu b'abatutsi bakomeye bagumye mu gihugu nka Rwigemera yagumye mu gihugu umwamikazi Gicanda yagumye mu gihugu ntabwo nibuka ko hari icyo baba baramukozeho noneho hari umuntu ndera noneho rero ubwo nka procureur w'u Rwanda yari umututsi twababwiye ko mu ngabo z'igihugu
harimo ni na papa wari warabashize mu myanya waje gukora ikizamini ari umututsi yaramufashe kimwe n'abandi bari bagitsinze ntabwo bigeze basubiza abantu inyuma ariko nyine nkuko ubundi rubanda nyamwinshi nibyo bitaga rubanda nyamwinshi nibyo sinjya mu mibare jyewe ariko kuko abahutu bari benshi mu gihugu n'ubundi bari barahejwe noneho bakagenda babashaka nabo babaha imyanya urumva ko bagaragaye mu myanya kurusha uko abatutsi bagaragaye sibyo ubwo rero umuntu wabaga yaratekerezaga ko azagira umwanya n'uyu wenda ntiyawugize cyangwa se mbese ntabwo rwose ntabwo navuga ngo byari shyashya ku bantu bose kuko ntibyashobokaga ariko abategetsi b'icyo gihe baragerageje kugira ngo ababishaka n'ababikunze bibone muri ubwo butegetsi kandi bahabwa imyanya bashaka kandi bashoboye ngira ngo mu magambo make niki nakubwisha icyo ngicyo kiranakomeye cyane kuko iyo ugereranyije turavuga tuti niba twari tuvuye mu buhake duciye nk'uko umwami yabuciye tukava tuvuye mu bukoloni tubaye repubulika twigenga abanyarwanda bari kubona no opportunite yo kuganira utubazo tw'abanyarwanda twagiye tubatanya nk'uko ntabwo muri iki kiganiro twe turaganira ku mateka ntabwo uri umu expect kugira ngo mubaze ni politiki wayibona gute ariko nanone iyo nsubije amaso nyuma nsanga ko nta ngufu abanyarwanda baba barashyizemo kugira ngo bace utubazo twose twavukaga hagati guturuka mu myaka mbere y'ubukoloni ndetse na nyuma kuri repubulika iyo dusoma rero amateka ni naho nishimira iki kiganiro kugira ngo twiganirire imbona nkubone numve ubuhamya bwawe kandi nkaba no gushimira iyo turakomeza tugasanga noneho ubwigenge bwaje wa mugani mu Rwanda atari mu Rwanda gusa ahubwo yari inkubiri y'ubwigenge mu karere ndetse n'abenegihugu babusaba ntabwo bwabaye mu Rwanda gusa nk'uko hari abavuga bati abazungu nibo badushyiye muri ibibazo ahubwo byabaye no muri Congo byabaye mu Burundi ndetse n'ibihugu duturanye byose byagiye bibona ubwigenge ndetse na Afurika yose ntabwo bivuga ko ari u Rwanda gusa aho ngaho nagira nkosore ku muntu wanyandikira akavuga ati amahano yose yatuguririye ni abazungu nibo bapimaga amazuru nibo baje kutubwira ngo turabutu n'abatutsi ariko ugasanga nanone iyo umuntu abivuga gutyo yirengagiza reality nkuko twabivuze tuti nkuko wabinsobanuriye ubwo tuba tubogama mu mateka reka dufate ikiruhuko gito cyane nsoma ibibazo wenda byanyu batwandikira turakomeza mu kanya yego Rwanda, barahirira gakera, ni mwiza Rwanda, muri
Radita huka ijwi ry'Abanyarwanda ivugira Washington DC muri Amerika. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, tunongera kubaha ikaze na mwese mudukurikiye bitewe n'ihugu muherereyemo. Ufite ikibazo, igitekerezo, andikira Radita huka @gmail.com maze tukiganire n'umutsitsi wacu uyu munsi. Maze ufite igitekerezo nanone wumva waduhamagara umurongo wacu wa telefone ni 347-964-6499 cyangwa utwandikire turebe uburyo tuguhamagara. Nari ndimo gusoma utubazo hano kuri Facebook. Harumbaje ati mbariza umutumire wanyu impamvu amateka y'u Rwanda akomeza kugorekwa, ariko ndumva icyo kibazo narone ni nk'ikibazo cy'analyse politique. Claire, niba wagisubiza simbizi. Radita huka, ndakeka ko dufite akabazo ku murongo wa telefone gato, mutwihanganire turebe. Huka ijwi ry'Abanyarwanda ivugira Washington DC muri Amerika. Noneho ndabona ibyuma byacu bikora neza. Hakaba hari umuntu warubaje ikibazo no ku rubuga rwa Facebook, ambaza ati umbarize umutumire wanyu impamvu amateka Rwanda atavugwaho rumwe cyangwa atavugwaho kimwe, kuki hatajya itsinda riyasobanura nkuko yabaye. Ariko nari maze kuvuga nti nuko umurongo wa telefone wacitse, icyo nacyo ndumva ari ikibazo kigendana na politiki y'igihugu cy'u Rwanda. Claire, niba ari cyo wamusubiza mu magambo avunaguye make cyane ijambo ryawe.
twumvise ku isi mu izenguruka muturangire rwose tugeyo aho hantu hatuwe n'abareshya niyabakireba ngabakene niyabanyoni nihaba ikinyoma barangwa n'ubwiza bwiza gusa muturangire rwose tugeyo Amaswa zumbira abantu ayibiti bitoshye akabutura byo akazuba gake n'akayaga gake nimundangire rwose ndababajije aho hantu ni hehe bagenzi aho hantu babuguru rimirumwe nibavangura amoko bafite ubumwe niyaberutwa nta kimenyane Radisa Huka ijwi ry'Abanyarwanda ivugira i Washington DC muri Amerika ndongera kwihanganisha umurongo wacu wa telefone utari umeze neza ariko turakomeza hari umuntu wareje ubutumwa ku rubuga rwacu rwa Facebook aho yabazaga ati umbarize umutumire wanyu urimo kubasobanurira amateka kandi nanjye ndemeranywa nawe impamvu ubutegetsi cyangwa leta igashyiraho ingamba zo gusobanura amateka nyayo navugaga ni Claire ndumva arakabazo kagendanye n'imibonere ya politike ariko niba wasubiza umuntu mu magambo afunaguye make cyane ukamuha igisubizo kuko niwe yarabaze icyo kibazo igisubizo ni uko jye nkubwira ku Rwanda rwose n'abategetsi bwarwo bwose tugomba gukora imi revolution de mentalité revolution sociale wenda yarabaye abantu bararisha ariko ntabwo twigeze tuva mu buhake no mu komandi manque d'initiative de no kuva mu kintu bita umuco hari ikintu cy'umuco bagushyiramo ugategereza ngo kunda vuga ngo ugategereza kunda kuvuga neza ugategereza kunda fata ari ubanza icyo kintu mbona kitugindiza donc mu magambo make nicyo kandi nicyo gisubizo cyanjye kuko nakubwiye ko ntari umuhanga cyane ntabwo nakubwira ibyerekeranye n'ubwonko bwacu cyangwa ibyerekeranye komandi no birumvikana ndakeka ko biranasobanura mentalité niyo twese tugomba kugerageza kugeraho hari igihe njye nsobanura nti tugomba guca gihake y'ubwonko y'ibitekerezo mbere kugira action ukora ubanze gutegereza uti niba kera atabivuze njye sinzabivuga tugafata initiative yo kujya hagaragara tugasobanura neza ariko tutanabeshya nanone hagomba kuzamo kwa kuri iki nicyo namushishikariza cyane cyane nk'urubyiruko mbavuga nti muzahagaragara mubaze ibibazo ariko bavuga ati mama nimbivuga bakanyumva ugasanga nanone bitewe n'amateka mvuga ni amateka uko ameze kose ni ayacu ntawe twayahungira aradukurikira niyo naboneciye muri Amerika ariko no muri Amerika amateka aradukurikira mba mvuga ni uru ni urwa ruhare rero tuba tuti umunyarwanda n'umunyarwandakazi cyane cyane urubyiruko rushya urubyiruko rutazi ibi byose rwagombye guprofita cette occasion yo kugira ngo baganire babaganirize ku giti cyanjye ngewe ndakeka ko ibyo twaganira umunsi birahagije ibibazo bizavuka wenda mu minsi itaha nyuma abari bumva ikiganiro kuko amasaha yari hano yari mu gitondo cya kare wenda bakabazanyandikira nko mu gusoza mbere ko nkureka ukagenda nzagutumira mu biganiro bitaha kubera ko nzabona ibibazo byinshi cyane biri bivuke muri iki kiganiro nko mu gusoza iyo urebye amateka y'abanyarwanda ndetse na experience yawe waba ubona ko ababaje cyangwa nubwo yababaje ubona ko hari somo yabatwigisha special kuruta handi mahanga yewe nta nubwo nari narakunze kuba mu mahanga cyane ndetse ngo ngereranye n'andi mahanga ariko igihe gito mbaye hano usanga amateka yacu arababaje kuko yadutwaye abantu ibyo ni ariko n'abandi benshi babiciyemo intambara ikibi
babiciyemo ariko icyangombwa ni ukuva mu vuguti ibintu bizongere kandi uvuguti uriya wagiye yagiye nanjye nashoboraga kugenda ngomba gukora uko nshoboye kose rero kugira ngo cyane cyane abashinga amashyaka rwose bakabimenya bakabimenya ko niba abashinga amashyaka bagomba kudushakira uburyo bwo kubana neza mu gihugu cyacu cyane cyane ko gifite ikibazo cy'abaturage benshi cyane barenze amikoro n'ubukire bwacyo nibyo rero bagomba kwibandaho ntabwo ari ibyo gushaka imyanya iyi n'iyi cyangwa se ngo bashake gutunga agatoki uyu n'uyu wowe tanga igitekerezo cyawe kandi rero jyewe ubungubu icyo nabwira abantu nuko nubwo twagiye muri Repubulika twavuye mu gihake ariko ntabwo twigeze tuva muri esprit y'igihake n'ubaye perezida w'u Rwanda bashaka guhaka n'ubaye ndetse nguhe nk'urugero akagira gateye nigeze kujya mu kiganiro mbwirwaruhame twagira mungu yagiriye muri CND inkotanyize yagiriye muri Hotel de Diplomate inkotanyi zimaze kugera muri CND numva aravuze ati n'ingoma ya Kayibanda yarishe kandi twagira mungu n'umuntu ushaka kuzategeka igihugu werekana ko afite ubushake n'uwenda n'ubushobozi ngo n'ingoma ya Kayibanda yarishe igihe nari yamiriye ndasoka impamvu ni iyihe nuko Kayibanda atagiraga ingoma icyo ndacyemeza ntabwo Kayibanda yari afite ingoma iwe ingoma bavugaga kera ingoma ni Karinga Kayibanda ntabwo yategekeraga kuri Karinga icyo rero kikaba ari ikintu cyerekana ko umuntu ari mu bintu atazi nta ngoma muri Repubulika Karinga mwebwe muzayivugira mu nzi byayo mu nzi ikivuga yivuze Karinga ingoma ntayo Kayibanda yari afite ikindi kandi ntabwo Kayibanda yewe ntabwo nagiraga kwa Kayibanda ariko mu butegetsi bwe sinumvise hari na rimwe bavuga ngo Kayibanda yateje ibitera hanaha yari inzavaho ntarabyumva maze rero nkavuga nti nk'uwo nguwo uzanye icyo kintu yewe Karara ntabwo ushobora kubeshyeka kandi nawe navuga ati sinzongera kubeshya abaturage nishakisha amagambo atomoye neza agaragara neza avuga ukuri avuga ibyo nshaka kugeraho ariko we kuza kumbwira ingoma ya Kayibanda nta ngoma ya Kayibanda ibaho nta yabayeho nta n'izabaho ikintu nashakaga gusoza ntanga urugero Karara aho ngaho wenda nyeka ko natwe tujye dukora amakosa tukavuga tuti ingoma ya Habyarimana ingoma ya Kayibanda ingoma ya Mbonyi Mutwa ibintu ugasanga dukoresha amagambo nk'ayo ngayo ariko tutazi definition y'ingoma icyo ari cyo nyeka ko wenda muri iyo context nkatwe dukunda gukoresha nk'umwitangazamakuru tuvuga tuti ingoma ya Habyarimana kwa mugani Habyarimana nta ngoma yari afite niba nshuje amaso inyuma yari afite Repubulika yari afite ntimukabikorere mukitiranye ibintu none tuzambwira ingoma nawe singushima niba ubivuga nawe urakoze nta ngoma yo muri Repubulika kuko icyo gihe turajizwa nawe ukerekana ko ujizwe aho ndasobanukiwe none ubwo nawe werekana ko ujizwe rwose serije bizeho nta ngoma ntabwo uzajya kubwira ngo mwami Habyarimana ntabwo Habyarimana ari umwami kandi iyo uvuze umwami biba bitandukanye ibyiyumviro mu mitwe y'abantu niba tuvuze ingoma iyo tuvuze ingoma bevuga ubwami nta ngoma rero y'umuprezida icyo kirasobanutse kuko ndumva nta n'impaka twana kijyaho kuko abanyarwanda nta ngoma y'umuprezida kuko icyo gihe ntabwo abafite amategeko agenderaho ya Repubulika nta ngoma ye cyo kirasobanutse rwose ubwo hari igihe ujya kumva nk'umuntu w'umwayi ijambo ati ingoma ya Kayibanda cyangwa ingoma ya Habyarimana ariko ntugire tandazi yo guhita ukora collection ngaho ngo utandukanye ingoma na Repubulika ingoma itanga ububasha budashobotse budatanzwe n'abaturage urumva kandi twebwe muri Repubulika ububasha butangwa n'abaturage
ibyo bintu se byafatana bite we se connecte birumvikana harakandi kabazo harakandi kabazo umukunzi wa radita ukiye twandikiye yambwiye ati umbarize uwo mukobwa uwambonye umutwa urupfu rwa se ati nkuko bitubwiyeho ati twibuka ko bamuhambye muri stade igitarama tuza kumva none ko bamukuye aho bari mwaramukinguye none baba baramwerekeje hi Clara ku kabazo none ndumva wagasubiza umuntu akabaje kuruka rwa Facebook ubundi icyo kibazo ni kirekire ariko reka ngusubize nyine bamushyize hafi yaho dutuye imirimbo iryo hafi yaho dutuye yaho ni urugo rwambonye umutwa ruri igitarama sibyo imirimbo ryaho nabajije abantu bahageze bambwira ko ari muri metero cumi uvuye ku muhanda niho bamushyize nkaba mboneyeho kubwira abanyarwanda bose ko niba ari ukugira ngo ejo bundi bazagura umuhanda basubi aho bamuhanze kuko nzi amayeri yabo jyewe naguye mu isupu y'abatutsi n'abahutu mfite imyaka itandatu niba ari amayeri rero bakoze nabo nabyo bazabibazwe kuko abantu babo bo bahanze muri stade kikani ntibazabisha abanyarwanda ngo ni impamvu izimize niba gushyira umuntu muri metero cumi uvuye ku muhanda yewe navuze iminsi utumye mbivuga rwose ako kantu nanjye wakoze serije kuko iyo mpungi izo mpungenge zanjye nanjye nari nzifite mbajije bakambwira ngo bamushyize muri metero cumi uvuye ku muhanda njye sindagerayo ariko narabajije abari kubambwira ndavuga nti aya ni aya mayeri yabo yo gushaka ejo bundi kuzagura umuhanda ugasanga ngo nanone ngo nitwongere tumujyane uhana ibyo kandi ndakeka ko abanyarwanda twese byaradutangaje byaranatubabaje kubona umuntu nk'uyu nguyu igihugu cyubaha cyari cyahaye icyo nakwita respect kuko yibukwa bitewe n'amateka y'igihugu cy'u Rwanda ariko ntabwo agaciro nubwo leta yabihindutse akageni kahe cyangwa ariko yagombye guhabwa icyubahiro ni na symbolique y'igihugu cy'u Rwanda ntabwo rero yagombye kwimurwa akahambwa aho ngaho hafi y'umuhanda wa Mugani ejo bundi bazavuga ati twagura umuhanda nanone bongere bati turamwimuye ugasanga rero nanone nta cyubahiro kirimo ni no gushinyagura nkaba ngushimiye kwemeye kuvuga kuri icyo kibazo ko ni umukunzi wa radita ku rubuga rwa Facebook warubajije ako kabazo nko mu gusoza noneho inama wagira urubyiruko cyane cyane ariko ndavuga uru rubyiruko ruri mu mahanga kuko ururi mu gihugu cy'u Rwanda rurigishwa andi mateka mashyashya ariko nkanone nkankangurira abandi banyarwanda n'abanyarwandakazi bashobora kuza kuba bahamya abahamya b'amateka nkawe nk'uko bimubwirana na Dita ku munsi bakazagaragara tukumva nabo ubwo buhamya bwabo kuko ubuhamya bwawe ntabwo buhagije hari abandi nabo bazi ibindi utazi hari abandi nabo babonye ibindi none tugakora icyo twakwita gushyira hamwe ubuhamya butandukanye tukabwumvira hamwe cyane cyane muri za audio kuko abanyarwanda ntibabasha kubona umwanya wo gusoma ntibabona umwanya wo gusoma ariko ashobora gutega amatwi cyo kiganiro kiri ku mbuga za internet kizamara igihe cyose ntaho kizajya tukabitega amatwi ubutumwa waduha rero nko mu gusoza cyane cyane urubyiruko none ruri mu mahanga rushaka gutwara imico mu mahanga rwumva rwarihebye ko u Rwanda rutakira urwabo wavuga uti mwirumva amateka cyangwa uganda abandi banyarwanda akakubwira ati shima mfungiye nabaye mu Bubiligi nabaye umunyamerika nabaye mu Espanyolo iyo myumvire uraye bataruguta u Rwanda rw'ejo kandi kugira ngo tuzagaruke muri u Rwanda bizatugora ega kuvuga ngo yabaye mu Spanyoli cyangwa yari mu Bubiligi ntibihagije ko ariho ababiligi n'abaspanyoli bitaye ku mateka y'u Rwanda cyane ku buryo bugaragara bakandikaho n'ibitabo bagafasha kugira ngo banarusane ubwo rero umuntu wese wumva nanjye ubu nta bushobozi mfite bwo kuzasana u Rwanda njya kukubeshya ariko ndavuga nti wenda ni ntango ubuhamya bw'ibyabaye abafite imbaraga bazabigenderaho basane u Rwanda rw'abana bacu u Rwanda rw'abuzukuru bacu ubwo rero abo bana nabo buzukuru nibatamenya uko byari bimeze ngo bamenye ndibuka ko mu mashuri twebwe uko twabigenzaga hari ubwo wabwiranaga na mugenzi wawe uti twebwe turuzura rwose dukomeze tubane ahubwo ndetse tuzagarure n'ababyeyi bacu mu mubano
Donc urubyiruko rufite imbaraga nyinshi zo gukosora no gusana ibyasenyutse. Nirushyireho akarwo rero rumenye ibintu ko byasenyutse rwe kujya dufata akantu kamwe reba nk'ubwo twanyuze kuri ibyo bintu byose ariko ntitwibutse na 73 ngize n'amahirwe Serije urangumana ngo nayo yikubwiye 73 n'umwaka wa wateye intimba mu Banyarwanda ku buryo nabo bagomba gusana imitima yabo ku buryo nabo bagomba gusobanukirwa bakamenya ibyabaye ku bantu babo bagiye mu gitondo ntibazagaruke. Nuko ibyo byose rero kugira ngo ubane n'umwana sivuga ngo uzamuhoza muri iyo ntimba, ariko ugomba kumenya ko amateka ye ukamenya nuko wazakora kugira ngo ibyo bintu bitazongera kuba, kugira ngo umwana nkawe atazongera kwicwa n'agahinda k'umubyeyi we watwawe na rwaserera yo hanze, kandi uhagurukire no kuba mu butegetsi niba ubishoboye niba ugifite ingufu. Wigira ubwoba umuganda wa buri wese urakeneye. Urakoze cyane Claire Mukamugema, nkaba ngushimiye umwanya uhaye raditahuka, uyu mwanya urukenewe kandi tuzongera tukwifashishe, kuko nzi ko ibibazo bizaba urusobe nibamara kumva iki kiganiro bazambaza byinshi, ku buryo cyose nzakwitabaza, nzi neza kuzaza ukaganira na raditahuka. Nkaba ngushimiye nkwifuriza amahoro n'imicya bituruka ku Mana, kandi nkubwira nti umusaruro ubutanze urubaka sosiyete nyarwanda, urubaka urubyiruko, urubaka amateka afite fondasiyo. Ufite igitekerezo, icyifuzo, wumva twungana muri iki kiganiro, hamagara raditahuka kuri 347-546-4949 cyangwa utwandike kuri raditahuka@gmail.com. Ibiganiro by'uyu munsi kuri Manywa bikaba bihagarariye ahangaha, ariko tukaba turi bwongere mu biganiro byacu saa 2 Washington Time, saa 8 i Kigali mu Rwanda ndetse n'i Bruxelles mu Bubiligi, aho tuba dufite ibindi biganiro birambuye. Mbashishikariza ibiganiro byacu byo muri weekend ejo kuva saa 5 za mu gitondo hano Washington Time, aho nzaba ndi kumwe na Denise Nyetera. Tuzaba turi mu kiganiro, maze ibiganiro byacu byo kukibona byo bigakomeza ejo nk'uko bisanzwe. Haba mbashimiye mwe mwese mwari kumwe na raditahuka, mbifuriza kugira umunsi mwiza bitewe n'aho muherereye, cyangwa kugira ijoro ryiza bitewe n'aho muherereye. Mugire umunsi mwiza, abandi mugire amahirwe ndetse n'imigisha bituruka ku Mana. Oh, yeah.
byabaye ndibikongere hari imiryango yazimye burundu hari wabahunze baburana n'ababo senye hari n'abaguye iyo bahungiye Shoti waruti kuda, ano mukitu waruti bao. Terepe, umoji nyurgwa na mugi bohe. Karabaye vichira chera, uri chuti na wabandi mehe. Mana, izi marja chungiko ye. Abasigaye na